Rwa Yesu. Icyo kirakunaniye. Yose iki si Niyo cyo gitero cya ndirimbo kabiri. Niyo ndirimbo zaririmba irimo pasiporo. Pasiporo utayifite ntazinjira. Iyo ni iyihe? Ni indirimbo. Indirimbo irimo pasiporo. Cyakunaniye. Pasiporo. Ngoya. Ngo udafite pasiporo ni pasiporo, ni iyi nyine ndashira umusaraba. Agakiza twasigiwe. Indirimbo, ijambo riba mu ndirimbo rivuga ngo Ndikinsinda pi. Kugundua. Kugundua. Nimegundua. Ni yaho niyo ndirimbo. Nimegundua ya kwamba No. Mungu ni upendo. Nimeshagundua. Hakuna lingine anatenda lisilokupenda. Nimeshagundua Ya kwamba Mungu ni upendo. Muraho neza nshuti zacu. Ni Gaju Alexandra nk'ibisanzwe. Twishimiye kongera kugaruka, twari tumaze iminsi itari mikeya tudakora kubw'impamvu zigiye zitandukanye, ariko turabizi ko mudukunda natwe turabakunda. Rero tudatinze mu bintu byinshi, uno munsi naje nka Gaju, mugenzi wanjye ntabwo yabonetse, ariko mfite umutumirwa hano nk'uko nagiye mbibabwira ko nzajya mbazanira abantu mukunda, mbizi neza ko mukunda. Natangira twibwira nubwo abenshi mumuzi. Karibu cyane. Turabarasuhuje. Uraho Gaju. Ndaho data. Turi hano muri studio ya Menya Iwacu, ijwi ry'imuhira. Banyita Imani Alexis Sube. Wow. Mfite umugore umwe n'abana batatu. Wow. Umaze gukura wowe. Urashaje. Arakoze cyane, ni ukuri ndakwakira cyane kuri Gaju and Sandra. Urakoze. Imana iguhe umugisha kuba uduhaye aka kanya ukatwemerera ko tubana nawe. Rero nk'ibisanzwe ibyo twari tumaze kubamenyereza n'ubundi nibyo tugiye gukora, ariko byiza wenda kurusha ibyo twakoze mbere. Komeza ubwoba. Tugire ikibazo hano ni amahoro kabisa. Tugiye gukora n'ubundi ya challenge. Ntabwo nabikubwiye urabizi, kandi ni wowe utangiraga. Uratangira twumve izi ndirimbo hafi ya zose, izi abanyamurenge twese tuzi, izo utazi n'izo uzi iwe zose arazizi. Rero ndakwakiriye, ngaho utangira twumve. Banza ukore kuri keyboard kwanza twumve. Hari indirimbo baza batera barangiza bakigiriza. Ayiwe. Ntunkoze gisoni gakorera kuri uri metere. Hari indirimbo baza batera yo mu gospel no mu Rwanda ivuga ngo baza batera barangiza bakigiriza. Oh, yewe mutima wanjye karame. Ni iyihe? Numva ijwi rinyongorera. What? Komera Yerusalemu. Yes. Komera, komera. Ntunkoze gisoni. Shiriramo imiyaga. Nje hari indirimbo. Iyo ni imwe. Iya kabiri hari indirimbo ya Alarme. Mimi akazacuranga ngo Yesu we. Akacuranga. Ngo iyo ni iyihe? Oya, uravuga ijambo none ndatahaga nta kintu. Jesus. Ubwisho ni wewe mukiza. Sawa, namuzanye indirimbo za kera. Kubera ko Nazanye indirimbo za kera, ariko reka tugaruke. Tugaruke nari mpari siko tangiraga muto cyane. Mbwira nawe. Ayiwe, kandi nayikoreka. Oya, urajya uvuga amagambo, ibi ntabwo nabishobora. Izo gucurangaga, reka intro. Iyi ni introduction yayo. Intro hari igihe ntapfa guhita, kandi ibaze ko ariyo wakoze muri ya ndirimbo twakoranye. Jesus, oh ha. Itsinda cya gatatu sindi. Iwe ntaye gutya se? Reka, ntabwo wabinkora. Sube bivuga amagambo. Ndavugisha ngo uri mana, mana nubwo meze mbabarira n'izina ry'Imana. Uno muntu ashaka harya ni ukunkoshonesha hano. Turangize ikiganiro cyawe. Oya, ibyo se wabinkora? Noneho ijya muri izi ndirimbo byibura nanjye nisanga izi za vuba. Reka mpindure. Yesu we, uzi ko ushaka kunkoza isoni hano, ko nta kintu nzi. Ndabizi ko nzi indirimbo nke pe. Twebwe turabasaza. Ariko nawe noneho, ariko Yesu we, mbabarira winkoresha rwose amakosa. Turabasaza, reka Ko nguhindurire. ari ubwa mbere bimbayeho. Reka nguhindurire. Mpindure. Kandi noneho uvuge amagambo ntuzi hari. Oya, nta bintu byo gucuranga, kuko ijambo ushobora kuvuga ijambo rikagwa mu ndirimbo nka eshanu, simburemo imwe. Mundebera ko ashaka kunkorera amakosa. Gaju karisobanura. Uyu mutumirwa ko ashaka kuba nyiricano. Hari indirimbo ivuga ngo Wirinde Rwanda, ndi hano. Gaju sasa, Gaju yagize ikibazo. Gaju ari mu Kinyamurenge, shende mu Kizungu. Ino ndirimbo ni iya Tasha Cobbs. Ntayo nzi Imana. Yesu Kristo. Ni ukuri uno muntu wanyu rero nzamugarure cyangwa nzamureke, ko agiye kutuma Jesus umva. Isa reka nongere mubaze mu ndirimbo za Israel Mbonyi. Ijambo. Indirimbo ivuga ku musaraba. Ku no, ku musaraba nahakuye indirimbo, nagezeyo mpindurirwa umwambaro, narose umuzingo wanjye, nawubonye amitwariraga. Aho ngaho sasa niho nayishaka, kuko indirimbo ku umusaraba harimo indirimbo nk'ibihumbi, sinabura n'imwe. Ajya gucuranga nataha gutyo ga. Aha ndabita nanjye rero reka nkubaze. Imana we, bitandatu ibitego ntango bitandatu niba bitanu. Aha. Indirimbo irimo ijambo rivuga ngo ririmo ijambo rivuga ngo guhera. Guhera. Icyo si Kirundi. Sema. Icyo si Kinyamurenge. Guhera. Guhera ni nko kugenda ugatinda ugahera. Ijambo guhera. Indirimbo irimo guhera. Sawa. Sizavayo. Rigoja. Guhera reka numve. Aya icyo kiransinze. Ibaze kuko ndi kubajije nanjye nta ndirimbo yayo mfite. Kandi ni ikosa. Uratsinzwe. Ntibibaho. Sibyo, reka nkubaze irindi jambo. Ariko ni ikibazo gacyuko Gaju yatsinzwe kuko yavuze ijambo. Ni ikibazo cyo kutamenya indirimbo rata. Nashatse ijambo rya mutsinda uno muntu naribuze kuko azi indirimbo zose. Nicyo kibazo nagize. Nshaka Uzi ijambo. Kumanisha niyo ndirimbo. Nayo amajambo iravuga ngo, iriya ndirimbo yezire sinzavayo, sinzi ukuntu indirimbo kuko sinzavayo ga niko guhera. Sinzohera. What? Ngaho gabaza nawe, mbaze neza wa yo. Igitero cy'iriya ndirimbo ivuga ngo, cya kabiri kivuga ngo, iriya ndirimbo ivuga ngo: gira umwete winjire mu maraso. Mu rubavu rwa Icyo Yesu. Cya kabiri. Avuyemo amaraso, oya. Icya mbere Mutubwire. Ni iki? Icya mbere ngo, icya mbere, Jesus, ngo umusaraba najima. Iyo ni refrain. Ariko noneho shitani, yewe, none utubanziye, ariko icya kabiri ni mu rubavu rwa Yesu. Icyo kirakunaniye. Si Niyo cyo gitero cya ndirimbo kabiri. Niyo ndirimbo zaremba irimo pasiporo. Utayifite Nga? ntazinjira. Iyo ni iyihe? Ni indirimbo. Indirimbo irimo pasiporo. Cyakunaniye. Pasiporo. Ngoya. Ngo udafite pasiporo ni pasiporo, ni iyi nyine, ndashima umusaraba. Agakiza twasigiwe ni pasiporo. Oya, ubu noneho wanshanganyikishije ko n'indirimbo njya kwibuka. Ko ndabaza neza, ko ndabaza neza. Niyo njya kwibuka, Ndabaza niyo neza. njya kuvuga, ndi guhita mvuga ati wenda ntabwo ariyo. Iyo ndirimbo nta yindi ndirimbo ibaho idafite pasiporo, ni iyo ndirimbo. Mana Agakiza yacu, twasigiwe ni pasiporo. Ijuru tukaririmba. Utayifite Nazinjira gihugu c'isezerano. Kuyibona, kuyibona nukwezwa n'amaraso. Amaraso ya Yesu. Kirakunaniye. Imana. Noneho ariko uyu munsi ngiye guhindura abatumirwa, ntabwo uri uwo gukora muri iyi challenge. Yesu, ntashye gutyo, nakoze kamwe, ndango ni kamwe, ni kamwe. Reka shaka ikibazo kandi cy'ingutu kigoye kandi. Mwana we, washiriyemo imiyaga wa. Twabaza n'abantu bahimbye indirimbo. Hmm? Twabaza n'abahanzi b'indirimbo. Kumva ariko atari barya baririmba indirimbo bahimbiwe. Oya, niho Nyiri indirimbo yani n'uwo twabonye ayisohora, ibyo ntabwo bitureba, ibyo wamwandikiye mbaza. Niyo ndirimbo yanyu wowe na Sandra mugira iba mu musaraba. Niko iyi nitwa ahubwo. Ngaho. Ifite agacuma ku musaraba we, ni nawe wayicuranze. Intambwe zanjye zose ziratungana, umwijima w'icuraburindi wimuwe n'umucyo wawe, nahawe agaciro gakomeye, nahawe ijambo kubw'amaraso. Ndagufasha ijambo noneho ndavuga indirimbo ndabanza. Ikibazo. Ariko Mana kurazana umfashe. Amajambo utazi. Mana umfashe, ntabayizi pe, kuko ibi byaba ari ngiye kuvuga nabi. Kanumve ijambo ririmo ngo, indirimbo irimo ijambo rivuga ngo What is kwishyira hejuru. Ayi wawe, iyo ndirimbo nziza. Ayiwe, reka nkorore. Kwishyira hejuru. Ntayo. Kwishyira hejuru. Ntayo, banza uhakane ko ntayo, Mana yanjye we. Itonde, kwishyira hejuru. Yo, ndagufasha. Kwishyira. Mungu, Mungu, Mungu usifiwe, usifiwe. Iki ndagitsinze, amasegonda yanashize kwanza. Sanga. Mwana wanjye, ntiwumvise gukomera amashyi. Komeza. Uzi neza ko irimo kwishyira hejuru. Ntuzigere wishyira hejuru. Karirimbe. Oya, iyo ntabwo nyizi, ariko harimo ijambo kwishyira hejuru. Iyo ndirimbo Gaju ntayazi. Ariko iryo jambo rirahari. Ntubizi ko muri iyo ndirimbo harimo ijambo kwishyira hejuru? Urabizi neza ko ririmo. Nyirayo ninde? Sinani uriya mutipe. Ariko yewe nawe uri umukenya kabisa. Yitwa Kagame abantu. Yitwa Kagame. Kagame Sharire. Iryo ni ryo nzi, niba ari Sharire, niba ari Sharire, oya, ni Sharire. Twagiye. Sawa, si utsinzwe, sawa. Ikindi, Mana we, help me Jesus, kuko ntago ndi kumva ukuntu namara inani ingana gutya, umwanya ungana gutya uri gutsinda. Irindi jambo. Mu indirimbo, ni iyihe ndirimbo habamo ijambo rivuga ngo mu buzima? Mu buzima hari Ayo. tukabifata nk'ibisanzwe. Uzi indirimbo rero yuzuye. Yesu we, tuyiririmbe, tuyiririmbe, tuyiririmbe mu buzima. Banza ureke. Ariko noneho ariko mbajije nabi, reka nze sha ndarishaka, nurebe ibintu yigize ngo azi indirimbo zose, sawa. Ngiye kuririmba igitero cy'indirimbo, noneho wowe umbwira chorus yayo. Jesus, ngaha. Zahimbaza Uwiteka iminsi yanjye yose. Noneho ngize bebe neza. Mana urakwiye, curanga, curanga. Mana urakwiriye, Mana urakwiye guhimbazwa, Mana urakwiriye, Mana urakwiriye, Mana urakwiye guhimbazwa. Aha. Turabona iminota mike cyane, mike cyane, duhite tunyuzaho akaririmbo kamwe dusoze. Aha, irindi jambo: ni iyihe ndirimbo irimo ijambo rivuga ngo gukomera? Gukomera, imbaraga n'ibyanjye, cyubahiro no kunesha nabyo nibye, tangiriro n'iherezo ni Ubitegeka, arakomeye. Jesus, oh God, aho. None uno munsi, noneho ubutaha guys nzamugarura pe, nzamugarura nateguye, reka nze. Ino ndirimbo, ongera, ongera, ongera utwiyereke. Ongera cyane, ongera, ongera, ni Alarm. Ino yindi. Eh? Oya, ntabwo namenya uwayihimbye. Ngewe wambajije ikibazo nta kibazo kiri mu bibazo bibiri fatirane, fatiranye, ni ukuvuga Gaje karakwepa, karakwepa ikibazo. Karambaza ibibazo bikomeye. Ni Pastor Ben, ongera. Oh, ongera utwiyereke bundi bushya, ongera, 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 ongera utwiyereke bundi bushya, ongera. Nawe ngo iyi ndirimbo nta handi. Mubaze. Wansinzeka. Ntabwo utsinze harya. Ya. Ikibazo cya nyuma. Ikibazo cya nyuma, hanyuma turirimba akarimbo kari kudufasha muri iyi minsi. Cyane. Ikibazo cya nyuma, indirimbo, ijambo riba mu ndirimbo rivuga ngo Ndikinsinda pi. Kugundua. Kugundua. Nimegundua. Ni yaho niyo ndirimbo. Nimegundua ya kwamba Mungu ni upendo. Hakuna lingine anatenda lisilokupenda. Nimeshagundua ya kwamba Mungu ni upendo. Hakuna lingine anatenda lisilokupenda. Ile chorus yako. Pokea sifa na utukufu kwa yote umenitendea. Kuna indirimbo yawe ariko gaje ndayizi. Oya ndayizi. Kandi ariko nditiriswa. Reka ibyo ndayizi yose. Kagutsinde gajo. Sindi ikindi kimwe turirimba akaririmbo dusezera abantu. Ariko uyu mugabo ni master kweli. Hari indirimbo ivuga ngo oh. Iryo jambo ririmba mu ndirimbo. Wo. Jana oya nta bayiririmba. Kabamo. Muri iyo ndirimbo, mu ndirimbo. What? Bro. Cyangwa ni benshi. Come on. Mpatsinzi. Gasusuruka. Ayo. Mana yanjye mumbabare noneho nkoza amakosa. Iyo ndirimbo mpora zangirija bo. Gaju. Tangaza bimba n'umunsi ariko ndumva njereje. Ariko bakongomani bavuga ngo kebana retour. Nitwongera kubonana. Nitwongera ndakubwiza ukuri nzagutegurira ibintu bigucange. Ntuye kuna nkojeje isoni hano. Sawa, mutubwire muri comment azaza. Indirimbo nkunda ya Daniela na James ivuga ngo amaraso ya Yesu. Turirimbe. Ntazigera ashira imbaraga amaraso ya Yesu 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 ntazigera ashira imbaraga. Hari indi yabo indirimbo zabo cyane ndabakunda cyane cyane indirimbo ivuga ngo haleluya mbishwe muri we ugasaseruka nziko nzaza nawe haleluya mbishwe muri we. Kandi gace. Nziringira Kristo wenyine, niwe baze ryo kwizera. Menye neza ko Kristo ari we byiringiro byonyine. Ziringira Kristo wenyine, niwe baze ryo kwizera. Menye neza ko Kristo ari we byiringiro byonyine. Niriya yindi. Iravuga ngo bari heha biziza imbabazi z'umwami wacu, bakagira n'ibyishimo bahimbaza Imana mu mitima. Bari heha biziza imbabazi z'umwami wacu, bakarira n'ibyishimo. Ukase gato mwana. Ngo bari heha biziza urupfu rw'umwami wacu, bakarira n'ibyishimo bahimbaza Imana mu mitima. Bari heha biziza imbabazi z'umwami wacu, bakarira n'ibyishimo bahimbaza Imana mu mitima. Akandi kanyuma igitero nkunda. Mutima wanjye ufite amashimwe atamarwa n'ibihe, no mu rupfu nzayasohokana, shima Imana ibihe bidashira. Utuzi mu bukene oya ntiyamarwa n'ibihe, mu buzima na nyuma y'urupfu ntiyamarwa n'ibihe. Gushimene mukiza we nuzuye amarira ibyishimo, tiribene mukiza we nuzuye amarira ibyishimo. Hey, ndi mu bwoko buhiriwe. Ndabakunda kabisa, mwakoze cyane guys kubana natwe. Imana ibahe umugisha, tuzajya tugaruka kenshi kenshi. Sube Imana imuhe umugisha, yagize neza cyane. Nizere ko mwongera mukamutumira muri commentaire, ni ukuri mutera mutubwira uko mubyumva, n'abandi mushaka ko twabazanira mwifuza tubageraho bari hafi yacu, tuzajya tubazana kugira ngo mwishime, mukomeze mudukunde, natwe dukomeze tubakunde. Nakagaruka rero yari Gajene Sandra, murakoze cyane, Imana ibahe umugisha.